umugoroba mwiza rero ku banyarwanda mwese aho muherereye, abari mu mujyi wa Kigali, hanze y'umujyi wa Kigali, mu ntara enye z'igihugu ndetse n'intara ya gatandatu tubona ya diaspora. Rero ni cya kiganiro cyanyu Isura y'umunsi kuri Radio Imanzi, muri kumwe nanjye Amani. Icyo nzi cyo nuko uyu munsi Amani yakoze save the date. Yesu Kristo ariko hobi ujya wibuka ko oya ndabivuze. Yesu we Mutoni nashaka byumve. ibintu nkoreye ndaza kuguhamagara ubisobanure. Yitwa Mutoni se umutambuka nyiwe ko nyagasara uraho sukiba mu bipondo. Ukunda kumena umuceri shawe. Ati wajimenya ko kumena ibiryo ari icyaha. Oya nyewe nta biryo namena, Imana ndabikubireba dore nta biryo namena. Ubwo wowe utamenya umuceri. Ngewe nta biryo namena. Nuko rumbe. Niba wari unatendeze n'akazi kawe. Ibyo birabara. Ngewe sinjya nkunda abantu mutendeze. Sinjya nendeka ariko menya umuceri kabe. Oya ntawo umenya ariko ndabivuze ibyo wiriwemo kuko niriwe nse kaguhera mu gitondo binamani niriwe nse. Nibyo byatumye ngeza ngaha imbavu zahiye. Reka rero tubifurize gukomeza kugira umugoroba mwiza mwebwe mwese aho muherereye no kuri muraba igiciro gikomeye kuri twe. Tugarutse nyine kongera kwibanira namwe. Icyo nzico shaya masengesho yanjye dore yagombaga kurangira uyu munsi rwose. Rura yavuze ngo igiciro cya gaze ngo guhera uyu munsi ubu mbese Rura igiye kujya ishyiraho ibiciro bya gaze kuko nayo ikomoka ni kimwe mu bikomoka kuri petroli na za essence n'ubundi. Hanyuma rero iravuga ngo ikiro kimwe cya gaze kizahigura 260. None abazi gukora imibare yihuse vuba nko kugitangazamakuru igihe bahise bavuga ko icupa rya gaze ry'ibiro 3 rizajya rigura 3780, iry'ibiro 6 rigurishwe 7560, iry'ibiro 12 rigurishwe 15120, iry'ibiro 15 rigurishwe 18900, naho iry'ibiro 20 ryo rizajya rigurishwe 25200. Hanyuma iry'ibiro 50 ryo rizajya rigurishwa 63,000. Ariko rero nubwo yego mwadushyiremo utuyaga ariko nubundi ibiciro biracyari hejuru pe cyane. Nanjye ikirimo wenda nuko ari ahantu hose mu Rwanda ntago umuntu yemerewe kuvuga ibiciro ashaka. Ariko guruva ureka da umbikibaza ahantu kiri twahoze tugura iry'ibiro 12 ibombe 12 byari riri kuri 12 mwe muturiye umujyi aho navuga ngo amadepo yazabari. None twebwe dutuye hakurya mu nkengero icyo gihe mwe mwayiguraga 12 twabayiduraga 13 kuko bongeragaho na transport. Nibura nge narinzi ko ariko biri buze bimeze. Nanjye nicyo nari ntegereje nicyo kuko none ikindi kintu rero cyane chance urumve bavuze ngo bikomoka kuri petroli bya bindi bashyira mu kinyabiziga. Yego ibyo ngibyo biba biri ahantu ku masitasiyo noneho ukaza ugaparika ikinyabiziga cyawe bakavomeramo. None se iyi gaze iyo ko itaba ahantu runaka ngo ngende bavomeremo umuntu uzayizana muri karitsiye nyine ntibyumvikana ko azayongeraho transport kandi bizayabiterwa naho aturutse. Niba we ahantu akoresha transport wenda ku icupa rimwe bamuca 200 bitandukanye nanjye utuyiri iyo giterwa inkingi bazamuca 2000 ku icupa gusa. Ariko harimo imiyaga. Oya bakuyeho bibiri. Harimo imiyaga ntacyo umuntu yayagura dodo n'umunyu. Yego n'indagara ariko aracyari batagwingira. Ariko gusa kuko ikibazo mureba mwabavandimwe mwe nukuri mwaradukangure kandi ko mwatubwiye ko gaza ariyo nziza turanabyemera kandi twarabibonye. Imbyiro kwa Herin twasezereye imbyiro bijya bisafura by'umukara twarabijugunye twaguze utundi dusafura dusyo. Ya mirayi yo mu nzu ngo imvura yaguye ngo mashyiga yo hanze yadishye ngo tujye gucana mu nzu abantu imyenda iri mu nzu ikanuka bakarara mu buriri bunuka imyotsi. Ibyo twarabijugunye dusigaye dukoresha gaze rwose. Nta muntu kukiba mu nzu zacu nta n'imirayi. Ariko nimukomeza mushyiremo imiyaga myinshi nukuri hari ibintu byinshi leta igenda idushiriramo imiyaga. None se reba nka cyagiye bari bazamuye ibiciro igihe Rura yazamuraga ibiciro by'ingendo leta yashyizemo imiyaga hahandi. Ibaze ko none ngiye nk'ahantu ntuye icyo gihe igiciro cy'urugendo bari bagishyize kuri 380. Bashyizemo imiyaga leta ishyizemo imiyaga badushyira kuri 220. Igiciro tutigeze tunabona kuva baduhariye bwa mbere badushyize kuri 270. Ariko nyuma yaho leta ishyiremo imiyaga bijya kuri 220. Rero rwose mubyeyi mwiza leta turashima. Ariko nubundi mu rwego rwo gukomeza kubungabunga ikirere mubyigeho mugabanye no kugabanya erega n'isuku. Sako yemeye kuduha inguzanyo nukuri rwose turimo kujya muri sako bakaduha inguzanyo tukagura amashyiga tukagura n'amacupa ya gaze.
sako nta kibazo ifite cyo sako kudinguza se burya itanga amafaranga yo kugura gaze cyane rwose. ikintu cyitwa isuku no kurengera ibidukikije icyo kintu sako yagishyize imbere. Rero mu rwego rwo kugira ngo abantu dukomeze tugire isuku dutandukane no kujya tugenda tunuka imyotsi mu nzira, umwana mu gitondo akajya ku ishuri n'ifomu zinuka imyotsi, iwabo baraye bazifuze bakaziraraza mu nzu ngo barazanitse zikabyuka. ariko reka mbabwire ni ukuri nyamara twari tumaze kuba abasirimu, reka mbabwize ukuri ni ukuri twari tumaze kuba abasirimu banyakubaha, mwongera mushyiramo akandi kayaga gakeya, akandi kayaga gakeya bakayiguze yayigura abonye kuyigura. Abantu bakoze ibimina byo kugurirana gaze uri kubyumva, gaze rega ubwiza bwayo barabutubwiye hari pe. ibigo bikoresha abakozi bikaba inguzanyo yo kugura gaze, nabyo birahari cyane rwose. Abantu bakagenda bishyura mu byiciro urumva. Rero ni ukuri nimukomeze mushyiremo imiyaga cyane ko numvise ngo n'abanyeshuri ubu ngubu ibigo by'amashuri nabyo baraza kubikangura kujya bakoresha yaba gaze iyi cyangwa se biogaze. Mu gipolisi ngo barazikoresha aho imfungwa n'abagororwa aho hose bavuze ko barimo bashaka gukomeza kugira ngo nyine hose bakomeze bayikoreshe batandukanye n'ibiti. Ibiti bizasigara ari ibyo kubaza mu gihe byeze tukabikoramo intebe n'ibitanda, ibintu nk'ibyo ngibyo. Komeze bidushakire. Ku nshuro ya 12 rero Transparency International Rwanda nayo irongeye igaruye bwa bushakashatsi bwayikora, hanyuma ikavuga iti nasanze ruswa bimeze bitya, ariko ngo yasanze mu bikorera bihindura ruswa ivuza ubuhuha ngo barayitanze koko. None bagire batese reka bayitange kugira ngo bibonere serivisi. None niba babaza serivisi ari bayibaka muragira ngo arega dore n'ibyo ejo bundi twavuga ngo mu byabubatse, umwubatsi aragenda akadepoza dossier bakayiringana bakabatondekesha umurongo bitewe n'amafaranga batanze ya ruswa. None se wazishimira kuvuga ngo ngewe mfite umukiriya wanjye nagombaga kubakira kandi nkurikije ikuntu ibyo nagombaga akazi nagombaga kumana bizakuremo wenda iyo nyungu ya miliyoni 2, rero ngomba gutangamo ruswa y'ibihumbi 500, ariko kadosiye bakakihutisha nkemera nkasigara na miliyoni n'igice. We ahita barakw'inyungu yari igice. Inama bajya ngo nugukoresha ikoranabuhanga rizakora, kuko ubwoko bwa ruswa bavuga ko ngo ruswa ari ubwoko bunyuranye. Ikimenyane, ikene wabo, inshimisha mubiri, izo zose ni ruswa. Na ya yindi fatika y'ibiceri nyine n'amasheke na za mobile money n'ibindi byose bitandukanye, iyo nayo ni ruswa. Ariko iyo ugiye kuri ahubwo inge ifatika y'amafaranga nuba yayitanga bazakubwira ko basigaye batanga nkeya, ariko ku kintu cyitwa ikene wabo n'ikimenyane aha niho ruzingiye cyane. Kugeza ubwo ejo bundi nahoze nganira n'umubyeyi arambwira ati mwagiye mwicishikira ucyagiye twavugaga cya kiganiro ati mwebwe muravuga ruswa mu bwubatsi, mwavuze ruswa n'ahandi hose no mu burezi. Koze na Transparency International Rwanda bigaragaje ko mu burezi byazamutse, kuko ngo abanyeshuri rihindaguranya ry'ibigo ry'abanyeshuri rya hato na hato, umubyeyi nyina akemera agatanga akantu kugira ngo umwana wabone ikigo, ubwo nta handi agatanga kujya gusaba umwanya mu kigo kugira ngo awubone, akemera agatanga. Ariko aho kugira ngo umwana wanjye nanjye ave mu ishuri nta gatanga ndabarahido ngaho ndi aho kugira ngo ajye no mu kigo ubone utizeye uburere bwe uburyo wayatanga. Aho niho ruzinge, no kuvuga ngo icyambere ireme ry'uburezi. Ibi bigo byacu dufite hanze hanga kwanza va no mu ireme ry'uburezi, hari ibigo tuzi hano bishyura n'amamiliyoni, ariko wajya kureba uburere abana bavanayo ukavuga utahantu ntabwo nahajya n'umwana wanjye, reka ukemera ukaba wajya gutanga ruswa mu kigo banishyura make. Yes, kugira ngo habone ubwo kuko bari babuze ubushobozi bwo gutanga menshi muri bya bigo tujya turebona, ariko ukavuga uti ndebe ko nibura uyu mwana yazarangiza ishuri. Uzimamwe icyo kigo kigusaba gutanga iyo ruswa no kubusanzwe kukinjiramo hinjiramo abana nyine b'indobanure. Sinindobanure gusa oya doha ibigo wumva ukuntu bigenda bitangira kwandika. Nk'ubu ngubu tuvuge niba umwaka w'amashuri ubu hari ibigo birimo kwandika abana bazaza kuhiga mu kwa 9 k'umwaka utaha. Ngahibaza imyanya ejo bundi mu kwa mbere ikazaba yara ugasanga ababyeyi bahafashe igihe turi kandi urumva nabo bafite ibyumba by'amashuri bibaze, no kuvuga ngo ubuso bw'ibyumba by'amashuri ntabwo bwiyongeye. Iyo myanya rero irabaza ukaza ugakometa umutwe umva ugasaba imbabazi umutwe ugahena kwa kuntu uzi kuna abasiramu basenga babubitse umutwe ukajya ufata ukawuhonda hasi uti mwamba bariye mwuka byara umwana wanjye nkabona abonye umwanya hano bakakubwira bati wapi imyanya yaruzuye ugize amahirwe nk'aho hantu ukabona wenda kuko icyambere ukurikije uko abana barya neza, ukurikije aho baba ahantu heza, ukurikije uburezi batanga uburere bwiza, ukurikije uburere buhaba ni bwiza, wagira amahirwe umuntu akakubwira ati noneho urigurira intebe, uri kubyumva, urizanira intebe n'ameza tukwereka aho bitereka, wigurira igitanda na matora tugenda tukwereka aho bitereka kugira umwana wawe azahara.
warangiza ukagura n'agafanta urumva wabyanga wanarezaho fanta ahubwo nyinshi urumva wabyanga noneho hari n'ikindi gihe atari ukuvuga ngo bo bayagusabye ahubwo kubera ko wowe baguhaye uwo mwanya wari waserereye hahandi wari watangiye gucumba imyotsi irimo gucumba ku musatsi wowe ubwawe ukibwiriza ukavuga uti ni ukuri rwose kubera igikorwa mwankoreye nari ngiye kwiruka ingutiya nari nazisize ku mutwe ngewe nje gushima rero dufite ikibazo ni ukuvuga ngo niba rwose leta mudufashe niba murebera ubu burezi buri hanze ahangaha abana bakaba ibirumbo ibigo bikaba ibirumbo ku manywa y'ihangwa abantu bareba kandi kubera ko ababyeyi twamaze kubona ko ikirumbo ntacyo kizakumarira utanagiye kure ibigo ubwabyo bikereya ko imyanya yashize bashobora kwakira niba ari abana bazakira 500 akaba yakisigariza nk'imyanya nka 50 hariho ababikora hari n'abatabikora gutyo hari n'abatabikora ariko kuri guhari imyanya rwose kuko nanone reka nkubwire imyanya yuzuye se niba ishuri abana bajyamo baruzuye barabonetse ujya ngo yaguha umwanya udakaza kuterekana mu bitari ni wa wundi w'impuhwe wa wundi ugera akabona ukuntu wataye wamwigaraguye imbere ariko niwe nakubwira ujya ubona ukuntu abasiramu urumugabo mwiza bo mu makositimu uri kubona wambaye kositimu y'ibihumbi 300 wambaye urukweto rw'ibihumbi 200 uri mu ijipe nziza yayindi ya mbere ariko kubera kuri bo gushaka uburere bw'umwana wawe n'uburezi ngo bizagendane uri kubyo mwambabariye nkabona umwanya muri iki umutwe ukawushyira ku itaka uwo muntu yagera akavuga atari ko se mwakabya uyu mubyeyi rero ngiye kwemera intebe tuzegeranye intebe tuzegeranye ndebe yuko ndi bubona yizaniriye intebe n'ameza ashake n'igitanda n'amatoro asa tumwereka habishyira hanyuma umwana aze yige ubundi yishyure minerval nabyo hari umupapa wanyishe ngo yagiye kureba ishuri mu kigo cy'abamasera bararibwima kuva mu gitondo kandi ubwo umurongo uratondetse w'abantu bashaka ishuri masera aramuhakana aramutsembera barangije bakajya muri buryo uyanga gusohoka muri biro reka masera atereka nakira abana ati ndagenda ntacyo utansubirije ikibazo koko ariko urumva uburere ni yarajya amuhaye umwanya da uburere ni ikintu umuntu agomba kwitondera icyo gihe ejo bundi uwo mubyeyi watakazamo igishoboka cyose kugira ngo umwana yige neza oya n'ubundi ntacyo utatanga ntacyo utatanga ku mubyeyi bisobanukiwe wumva neza icyo ari uburere n'uburezi noneho uwo mubyeyi we yarambwira ati mwebwe mwicicikira ati noneho mwebwe muravuga izo ruswa zanyu ngo zinshimisha mubiri umwana we ngo bamwirukanye ku kigo atari uko ari umuswa atari uko yakoze amakosa kumwiyenzaho kubera ko yanze gutanga inshimisha mubiri kandi icyo gihe noneho iyo nta nubwo igira ibimenyetso ntaho wayiregera hehe none ibaze ko niba ruswa igezaho umwana ashobora kurenganywa akava mu ishuri kuko buriya ntibazakubeshye ngo animateri cyangwa prefe cyangwa directeur yaburaho umwana wawe ikosa ntibibaho ukuzi ko mu rugo umwana wawe ubana nawe umwana wawe ukuzi kubana nawe wese umushatse yuko so haribura bukira koza amakosa ibihumbi utabara rero ko ari ku ishuri nawe uko ari ku ishuri bamushatse ntibamubura ibaze rero niba umuntu bigeze aho umuntu azajya gusaba umuntu nk'uko babivuga mu kinyarwanda bamwima agahindukira akaba turetse nzakwereka akaza kwihimura ku mwana we tajya gushaka amakosa yatuma mwirukana ibaze niba bigezaho ahubwo Transparency International mufite akazi ndababwiza ukuri ako mwakoze ni gitonyanga mu nyanja kuko ku kazi mufite uyu munsi kandi mufatanyije n'inzego ngaho nimumbwira ukuntu yamuzayicayo murimo iyi iragoye hari abarimu nzi kera tukiga nabo gusa bo baje kubirukana nawe yarameze nka gutya umukobwa yarabyanze arangije rwose ahita anabimwereka ku rupapuro atakira dore zeru yawe umwaka wose ahita abimwandikira ubundi abantu ntibagira n'isoni ubundi abantu ntibagira isoni buriya abahanga bo kurya ruswa bayirya mu baswa iyo ari umuswa we uramubwira akabyumva vuba nubwo birimubwira buryo waramutega hari abaswa hari n'abanebwe kera tukiga kaminuza hari umuntu wigeze kutubwira ngo twiga muri kaminuza ya leta aratubwira ati ubundi nta bakobwa beza biga muri kaminuza ya leta ntibibaho ko nta mukobwa mwiza wiga niko yatubwiye icyo kintu bajyaga bakivuga ati umukobwa mwiza afite aseti ze nta mukobwa mwiza ushobora kwiga siyanse nta mukobwa mwiza ubundi kuvuga uri mwiza ni aseti ubwabyo amasomo yari ay'abakobwa beza zari za hege zarizo indimi ariko rero gusa mana nyagasa iyo uvuze ruswa noneho rero bavuze ibingi by'ikene wabo nibukana none inkuru nahoze nsoma ya honorable minister Gatabazi aho yasabye ngo abajyanama batowe mu turere dutandukanye ngo kutazagira ikene wabo mu gutanga service
mwababyeyi mwe mwabavandimwe babanyakubahwa honorable reka duhere mu itangazamakuru byonyine. Ubitangazamakuru ryacu turebererwa n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rufite department ifite deje udushinzwe twebwe nk'abanyamakuru. Tujya gubasaba inkuru aba ba honorable nkatwe nyine twakwigendera turi agatangazamakuru kari prive aguca amazi byiza cyane. Ariko kubera ko hari igitangazamakuru ubwo ni cya kimenyane ni cyane wabo ndimo nshaka kugaruka iyo nayo ni ruswa abanyakubahwa rwose. Dore ndibona bivuganye mpagaze ku maguru abiri nemye ntategwa kuko ibi bintu duhura nabyo umunsi ku munsi. Abantu bo mu itangazamakuru riri prive ntimushaka kuduha amakuru, ariko uwo mu gitangazamakuru cya kindi mwemera ngo ni iki gihugu iyo bahamagaye niyo zaba saa 8 z'ijoro muhita mumusubiza. Urabyuka ukicara neza ukabanza ukamusubiza. Iyo gutumiye mu kiganiro niyo wari buyobora inama uramubwira uti ubanza gusubikisha inama uri kubyumva ejo ukamwitaba mu kiganiro. Ariko twebwe turagusaba interview y'amasegonda 10 nta gushaka kuyaduha kandi icyo nacyo iyo ni ruswa. None impamvu rero nge nibaza mu kurwanya iyi ruswa itegeko rigena gutanga amakuru rivuga ko umuntu ukeneye amakuru nuvuga ngo nta muntu wemerewe ubundi kwima amakuru n'umuturage yemerewe gusaba umuyobozi runaka amakuru adasabwa nayo mu nzego z'umutekano. Ibyo turabizi sibyo? Ariko aya makuru tuzaniye abaturage kumenya ngo ubundi wenda tuvuga amatora yo mu nzego zibanze mwayateguye mute bimeze bite cyangwa byagenze gute ahanga ko byagenze gute byagenze byatewe n'iki. Ibyo si ibintu abaturage bakeneye kumenya bakabigiraho amakuru. Ariko niba utumiye honorable akaba adashaka kuza kubigusobanura adashobora no kwemera kubigusobanura kuri telefone akaba adashobora no kuguha undi muntu basi wo muri iyo ministeri waza bisobanura akiravugana n'uyu wenda gusobanura. Ariko yatumirwa kuri cya gitangazamakuru ngo cy'igihugu nta nubwo yakwemera kohereza umuntu agakote keza ahita gahanagura cyangwa yashati nziza y'amererwa kiriya gitangazamakuru umenya nyine nawe ari ugutwika nk'abandi bikicara nta nubwo yakohereza undi muntu cyangwa yenda kwemera yuko bamuhamagara no kuri telefone ukagenda akigirayo kuri kamera nziza menyekane uri kubyo. Icyo nacyo nikenewe none tukibaza tutese bizacika gute. Ubu se twajya kuregera umuntu honorable runaka watwimye amakuru tukamuregera umudeje muri RGB ubu deje yahinguka imbere ya honorable minister arimo kuvuga ngo wimenya amakuru kandi mu itegeko ryo kubona amakuru ni nabo barireberera iyo department muri RGB. Ubwo urumva ko rero nayo ni ruswa nyine ihubwo inameze nabi twebwe nk'itangazamakuru dushinzwe gufasha leta kuyirwanya ko nicyo dushinzwe duhereye kuri icyo. Ariko none rero niba natwe abagomba kuduha amakuru turenganya kwirwanya babaza batsindiye. Iyo umuntu agiye kubaza amakuru nka gutyo ntabwo ari amakuru ashaka kugira ngo abike ntafitiye akamaro abaturage kandi bagomba no kuyamenya. N'ubundi rega twebwe duha abaturage icyo bakabaye bababwira tubabwira ibyo bakeneye kubamenyaho. Ni ikiraro abaturage baza bagahuriraho n'abayobozi bagahurira umuyobozi akazana ibyo azaniye abaturage n'abaturage akamuzanira ibibazo hanyuma itangazamakuru rikabahuza. Rero nyine nge niho mita nibaza ni transparency uracyafite akazi gakomeye pe ku bijyanye na ruswa uracyafite akazi gakomeye rwose. Ntabwo biri hafi ahangaha nubwo mbona ngo harimo 26% banze no kugira icyo bavuga ngo kuko n'ubundi basanga byose ntacyo byatanga naho 3% bo banze kuyivugaho kubera ko bavugaga ko bizabakoraho. Abandi 26 bo banze kwirirwa bayitanga amakuru ko n'uri babonaga bo batanga amakuru n'uwo bayaha byose ari kimwe amayo. Ako ibya muri ruswa rero nabyo ni duru ngizindi zose zigenera nababwiye ntabwo byoroshye pe. Ariko rwose ngo yanze kuyatanga ngo kubona uwayabwira n'uwareka bose ariko rero buriya nta kintu kimbabaza nko kuba intara y'amajyaruguru ngo ariyo yihariye 41 imiterere y'ikibazo cy'igwingira ry'abana mu Rwanda kandi intara y'amajyaruguru niba mibiryo reka mbabwire uzi twadusimba nirirwa ndira ngo twandiriye kagashogoro ubonye ibishyimbo byiza biri Musanze ukareba ibigori byiza biri ahangaha hakurya muri Bururindo muri Gakenke naye twarahatiye. Nukuri intara y'amajyaruguru bo bameze neza ubwo intara y'Iburasirazuba nabo bo mu mujyi wa Kigali bafite nyine uturimo abahinga mu dushogoro bagendesheje. Ariko none ukibaza ukuntu beza bafite ibihe byiza byo guhora beza no kwezi burya ni uzumva igishyimbo cyo mu majyaruguru. Nukuri umuntu neza amatwi azabitestinga niba ukunda ibishyimbo uzatestinga ibishyimbo byera imusanze ubigereranye n'ibishyimbo byeze Nyagatare ndakurahiye icyanga ntaho kizahurira.
ngenda nabigerageje inshuro zitari zimwe. Ubundi ibinyamutara ngo bikunze no kwita bigaga vuba no kugaga nawe. Oya nibireke kugaga, ibyo kugaga byo nibirorere, dufite ibyuma byabugene bituma ibintu bitagaga. Ariko ndakubwiza ukuri rwose, none nkibaza uku kuryoha kw'ibintu biturukayo no kweza kwa n'umwimerere wabyo ndabihuza nte n'irigwingira. ubujije surajya kuri imyumvire buriya birumvikana. habaje kugwigira ababyeyi mu mutwe ushize umukuru w'igihugu uko buriya tuba twaragwigiye mbere yuko abana bagwigiye. Ababyeyi nibo bagwigiye mu mutwe. Umwana bari muto nta kintu umwana yiha. Umugore nta nicyo yiha. Ariko umubyeyi amaza kugwingira we ubwe nahereza umwana agomba kubona. Nukuri ababyeyi babyumve muri iyi sansi. Hanyuma rero none se ko wumva ko kugwingira bidakira, ababyeyi niba baragwe bikiri ukiri muto, iyo hari yakugeraho bikanga ubwingire bw'ababyeyi. Ababyeyi baragwingiye ntabwo bagwingiye ko bitazakunda ko bagwinguruka, bavuga ngo ntabwo bazagwinguruka. Oya uku kugwingira kw'ababyeyi gutandukanye n'ukw'abana, bo bagwingiye mu mitekerereze. Rero birashoboka kugwinguruka. harya gavana wa ntara y'amajyaruguru ni Dansira, mubyeyi inshuti nziza, ufite akazi rwose kuko nta ushobora kubihuriza. buriya babivuze iburasirazuba wabyumva, kuko urumva nk'ubu hari amapfa wavuga uti nibyo, cyangwa ukavuga uti bagira imirima myinshi bakirirwa barimo kwihingira, bakibagirwa kujya kugaburira abana babo no kubitaho no kubakorera indyo nziza, cyangwa se birirwa bibereye mu matungo yabo, bagira n'amatungo menshi bakibagirwa. ahubwo se ubundi gereka ngo bibaze. Ariko rwose mu majyaruguru byari ikibazo kimwe njya niba ufite akazi gakomeye pe. ubundi ibiryo byakabaye bituma n'umwana akura neza, koze ko biri mu biryo n'ubundi binaryoha, ni iki gituma batabigaburira umwana? Simbizi ariko noneho bafite ikibazo mu by'ukuri. Imyumvire yabo cyangwa se imitekerereze niyo wasanga iri no hasi. ubwo bapima uburebure bagapima ukuboko, ikizigira cy'ukuboko, kandi urumva ikizigira cy'ukuboko kigendana nyine n'umwana uri murya neza, ukura neza, umubiri ukajyaho. Nurege umwana arya ubundi harya ngo imirire igaragara. Oya umubiri barawumira n'ibiki musige muvuga ngo ikizwe n'abadotwa musige mubyita twe tubivuga ku bwiza. Ubwiza baraburya burya. Nagera tuvuge ubwiza baraburya kubera ko ibyo tubona inyuma biba biri mu biryo wari. Sibyo ko turi ibyo turya icyo kintu kirazwi. Urumva rero niba umwana wawe bamusanzeho ikizigira cy'ukuboko gifite ikibazo, ingano yacyo itanganya n'imyaka n'ingano y'uwo mwana ubusanzwe ufite iyo myaka, bivuze ngo umwana wawe afite ikibazo mu mirire. Ariko ngiye n'ibiro bitanganye n'uburebure mabireka mu bwizukuri. Leta itanga ibinini by'inzoka kugira ngo abana batazitwaza ngo abana barwaye inzoka banarirwa kurya. Icyo ntimuzakibeshye. Nta mwana wo mu majyaruguru udashobora ibiryo abaho. Rero ngiye vuga ufite ikibazo. Dore ikibazo kibaho nuko kutabitekerezaho ngo uvuge ngo niba natetse ibi ndabijyanisha n'ibi. Ugasanga niba ari urabona ko hera ibirayi cyane, ubwo aragiye abitetse amaganda byonyine kubisa umwana. Ariko se ko kera reka nkubwire kandi wibuka ko hera imboga nyinshi. Erega nigeze kuhiga, buriya nigeze kugira amahirwe yo kuhiga igihe, nubwo byari igihe gito ariko narahize ndi ku ishuri. Abantu babo bari bazi guteka, urabona bya bidodoki tujya tuvuga, bigira imboga ziryoha bakabicucuma mu birayi. Wagera kuri iyo ndyo muntu w'Imana umva usibye kwahagurutswa na Nyagasani, urumva bakagira ibisusa, bari bazi guteka. Ubwo bwenge bwagiye. Ubundi uzarebe no ku munsi w'umuganura byo kurya bapostinga biriya bikorerwa urunyogwe. Ubona imboga zose niho zituruka. Mbese hari imboga zitavayo. Uyu uzanyura kuri aka gasoko kari hano kari buriya hagaruka warenze kuri base uri muzamu kujya nka Musanze, hari agasoko gutya kari ahantu hafi y'ahantu higeze gucika umuhanda wigeze gucika. Uzarebe ibihaza byiza biba biri muri kari agasoko, imineke myiza. None se niba byavuye muri bara abaturage ibyo kugurisha iyi cyane. Ahubwo mugashobora no gusanga ahubwo bahinga bijyanira ku isoko, bagahita bijyanira ku isoko gusa. Wakundi umuntu agira inkoko akabaza ngo mureti umera gute, umwana we akaba adashobora kurya. None se muri kandi yarangiza agahindukira akavuga ngo bajya kugurisha akava yagura inzoga. Ariko mbega mana we cyakora umuntu reka ndamutse ndi nyumba kumi wa mugari cyangwa ndimutwara siko nkamenya ko umuntu yagiye kugurisha amagi
akagura inzoga kandi afite abana yagurishije uwo munsi narasabye uruhushya rwo kumuhuragura nta nubwo naza gufite nasabye uruhushya niba ari igitifu w'umurenge wa Ruma nkamurambika ubundi baravuga ngo ikibuno ni icya leta nkamukubita kabisa kuko ntabwo nabyihanganira. Ariko rero mukanya rero reka tuze kugaruka twigira mu kureba ngo abangavu nabo ngo amana arashaka kugira ngo bajye baboneza urubyaro. Abangavu bagomba gufata kugira ngo bisanzure subundi muraboneza urubyaro bajya bisanzura amani nawe rwose azanzanira imbogo muri Kigali mwa bantu b'Imana ko urumva hagiye kuzamo hari icyo baba bagiye yego hari icyo waba uri gukumira ariko nanone hari undi muco wawe uje mutari mwiza w'ikintu kijyanye n'ubusambanyi cyaba kigiye kuba birebire kandi neza umwana uboneza urubyaro wabyaye nta mwana ufite ujya kuboneza iki nge icyo mbona bakwigishwa cyane nk'ababyeyi kuko ababyeyi kudahereza umwana umwanya wo kuganira nawe kuganiriza umwana cyane bituma amenya ikibi kirimo ariko igihe umwana ataganirijwe azaganirizwa nabo bangana naganirizwa nabo bangana bazamujyana aho bumva bashaka ariko igihe umubyeyi azegera umwana akaganira nawe akamuganiriza akamwereka ikibi cy'ibyo bintu tumva hari icyo byamara kuruta kujya kuboneza urwo rubyaro umwana adafite kandi nanone nkabona ubuzima bwangirika bwa wa mwana oya ku giti cyanjye nta nubwo nabyemera. Ubutumwa natanga ku babyeyi nibegera abana babaganirize bamenye ubuzima buri hanze aha kandi n'abana nabo begera ababyeyi be kubatinya kuko uko utinya umubyeyi niko utagira ikintu umenya niko utagira experience y'ubuzima ariko umubyeyi wamwegereye nawe akakwiyegereza ndumva hari icyo byatanga muri societe nyarwanda kandi icyo kintu cyo kuvuga ngo kubonereza umwana nta mwana aragera rwose byo ntabwo ari byo. Kuboneza urubyaro ku bana b'abangavu nge mbona ku rwanjye ruhande ari byiza kubera ko abana bishora mu mibonano mpuzabitsina bakiri bato ugasanga rero atwaye inda atateganyije atazashobora no kurera umwana abyaye nawe ubwe bikamwicira mu gihe cye cy'imikurire no gutekereza kare kwa kuntu azatekereza kurera umwana yabona atabishoboye akamuta ugasanga rero kugira ngo amute yaboneza urubyaro kwirinda biruta kwivuza namureka akajyayo rwose aho kugira ngo azane uwo mwana utateguwe namureka akajyayo ntago kuboneza urubyaro bituma abantu batabyara kandi nanone haba hari uburyo bwinshi iyo bumwe bukunaniye ufata ubundi wamugira inama agafata ubuhwanye n'igihe cyo kubera ko bamufatira n'ibizami bakamupima bamara kumupima akavuga ati dukurikije uko umubiri wawe umeze turumva wafata ibijyanye n'umubiri wawe iyo babona bizakugiraho ingaruka ntago babiguha. Icyo nagiraho ababyeyi inama ni uko twajya dukunda kuganira n'abana bacu cyane batarakura ngo basatire igihe cyabo cy'ubukure tukatangira kubibaganiriza bakiri bato aho kugira ngo babiganirizwe n'abandi. Noneho ikindi icyo nagiraho ababyeyi inama ni ukuticara ngo umwana wawe agutinye abure kukwisangaho ngo akubwire amakuru niba hari n'umuntu bakundana akamukubwira nawe ukamubwira uko agomba kwitwara kuganira ikiganiro ku muryango icyo nacyo numva ari ingenzi yaba umugabo yaba umugore abana ntibaganirizwe na mama gusa na papa bakaganira ndetse n'abasaza bo bakabaganiriza kuko nubwo ubona abakobwa batwara inda ariko n'abahungu bisigaye bibagiraho ingaruka. Umukobwa wanjye ashobora gutwara inda agahita amukuzanira akamugutera we wayimuteye urumva se we nta ngaruka uzagira ngo nuko utatwaye inda azanga kumurira muzana iwanyu diregite n'iwanyu bazagira ikibazo. Ni ukuvuga ngo rero kuganiriza abana kare numva byaba byiza kurushaho ariko bakaganira n'ababyeyi bombi ubundi abana benshi basandagurika kubera ko n'ababyeyi basandaguritse. Ababyeyi bakagombye kwiyubaha abana bacu bakatwigiraho imico myiza. Aboneza urubyaro umuntu wageze igihe cyo kubyara wanashingiye naho umwangavu yababoneza urubyaro kubera nuko ntabwo agomba kujya gusama inda kuko asama inda idateganyijwe kubera icyo yajya gusama inda idateganyijwe atarashyingira. Iby'ingenzi ni uko agira umuco wo kwirinda iyo umuntu atarashyingirwa ubundi ntabwo ajya guteganya urubyaro ko ntabwo aba yageze igihe cyo kubyara ntawe ubyara adashyingiwe ubusanzwe ubundi aba yaciye ku ruhande kandi nibyo tudakwiye gukora sibyo. Izi ngorane byose bitera ni uburere kubahozaho uburere bakabasobanurira imikorere y'umubiri wabo bakaba hafi bakabaha icyizere kuko umwana burya kwihisha kubera ko nta cyizere agufitiye bakabasobanurira uko umubiri wabo ukora imyanya y'imyororokere. Kuboneza urubyaro muri bisi turimo kuboneza urubyaro ni ikintu cy'ingenzi
kuko iyo ufite abana kenshi uba ubazi burya hari abana batazi kwifata. Iyo umaze kubibona umubyeyi ubacunga ubareba uravuga uti aho kugira ngo hatazajya umuntu ntwariraho inda niba mutabashije kwifata mujye kuboneza urubyaro ntacyo bitwaye. Nkababwira n'ingaruka zo kubyara batari bakura. Icya mbere ngomba kubabwira ntiwe niba ukiri umwana w'umukobwa ukaba utwaye inda deja wisha avenir yawe. Ubyaye ukiri muto ugiye gukorana na wa mwana, amashuri urayacikije, no kurambarizwa rwabivuyeho, no mu muryango uhateye igisebo. Aho kugira ngo rero ibyo byose bizabe, ibyiza ni iki? Ni uko waboneza urubyaro niba kwifata utabishoboye. Ikindi kandi nta nubwo nicyo cyonyine, hari gutwara inda zitateganyijwe, hari kurwara za ndwara nazo zigendanye n'imibonano mpuzagitsina, izo za sida, imitezi, ibyo byose bishobora kukugeraho icyarimwe ugasanga ubuzima bwawe bwose bubaye futi. Ni byiza rero ko tugomba kubagira inama hakiri kare kugira ngo izo ngaruka zitazabageraho. Hari ku myizerere urabona nk'uvuga ngo iwacu ni abarokore, deja iyo uvuga ngo iwanyu ni abarokore, na mama yagiye kuboneza agenda yihishe. Niba agenda yihishe kandi na papa ari nka pasiteri akavuga ngo kuboneza urubyaro ni icyaha, wowe ntuzanabitinyuka. Ariko niba uri umubyeyi uri simati, nubwo waba uri umurokore, icyo waba uri cyo cyose ugomba kuganiriza abana, ntuhishe ukurikije imyizerere yawe, kuko turabizi neza ko nabo barokore bavuga ngo n'abihaye Imana bien sûr bavuga ngo nta kuboneza ngo ni icyaha, ariko babikora bwihishwa. Aho kugira ngo mubikore bwihishwa mugomba kubiganiriza abana banyu, mukababwira ko ibyo bintu bibaho nubwo muri abarokore, ariko byakunaniye ko bagombye kujya kuboneza nta kibazo. Numva rwose b'abakirere bakajya bavugisha ukuri ko nabo baraboneza marigresa kuvuga ngo nabarokore ngo kuboneza ni icyaha, ariko babikora bwihishwa. Ingamba ni nyinshi, hari strategy nyine ugomba gukoresha ukavuga uti isosiyete yacu kwanza, sosiyete turimo iravuga ngo mubyaro mushoboye kurera. Natwe twitwa ko twabyaye turi ababyeyi bakuru, nabo twabyaye ntabwo turi kubasha kubarera. Nuvuga ngo ushatse kuvuga iki rero? Twababwira abana bacu bagafata ingamba hakiri kare kugira ngo batazabera umuzigo sosiyete, babyara bashoboye kurera. Niba leta ivuga ngo ni 3, wowe urebe ko n'aba 3 mbese atari benshi kuri wowe, bishobora ko ari umwe wowe waba ushoboye, cyangwa se nawe ubwawe ukiri umuzigo kuri sosiyete. Ntabwo igihe wavuga ngo ugiye kwiyangaja ntangire ngira umuryango, ubu uretse ukamanza ukareba ko kuko utari umuzigo muri sosiyete, wamara kugira ubona hari ikigezeho ukabona no kwiyangaja kugira umuryango, noneho kandi ko ukabyara n'abana ubashije kurera. Abo bashije kurera sinzi niba ari 3 niba ari 2, bizaterwa n'iki n'umutungo ufite. Noneho kubyerekeye na sosiyete rero, imyumvire dufite nayo ni tugomba no gukomeza no kwigisha abana bacu, tubereka ko n'igihugu nacyo uko tubyaye aho tudashoboye kurera ko nabo tubabera umuzigo, cyangwa se mu muryango na sosiyete. Igihugu nayo kibitakarizamo ubushobozi, arizo tubona zirazama ibobo. Abo bose baraturutse mu miryango kubera iki? Bababyaye badateganya, bababyaye bataboneza, tazi ko bazabera umuzigo sosiyete. Ubwo nako tugomba kugira ubwenge bwo kugira gute ntitubere umuzigo sosiyete, tukabwira abana bacu bakabyara igihe kigeze kandi bakajya bashoboye kurera. Abantu kucyakira bigendana n'abantu ku giti cyabo, nk'uko hari abantu bakuru n'ubundi nabwo bigorana kubyumva, bigiye n'imyemerere n'amakuru bagenda bahabwa akenshi batariyo, ariko ni ikintu gisanzwe rwose mu buzima kandi hari n'ababikora. Abantu benshi rero bamwe mu bashobora kuba bagerageza no kubyumva mugani kubera ko baba bafite ibintu babwirwa n'abantu. Hari abantu bibwira ko baramutse babikoze bashobora kuzakenera kubyara nyuma bikanga kuko babikoze bakiri batowe. Ese mwamara impungenge abantu gute kuri icyo kintu? Mu buryo bwose bukoreshwa mu buryo bwo kuringaniza urubyaro, ndetse no mu rubyiruko mu bangavu, ni uburyo busanzwe bwisubira. Ntabwo ari bwa bundi bwa burundu nibwo umuntu ashobora kugira impungenge aramutse ageze igihe cyo gushaka kubyara, ntabwo byakunda. Ariko ni uburyo navuga ngo buri reversible cyangwa reversible mu gifaransa,
bwisubira ku buryo ushobora kubahagarika umubiri ugakomeza gukora nk'uko bisanzwe. Rero kuvuga ngo wenda ngo igihe bitangire cyangwa iki nta kintu kidasanzwe kiba kiri mu mubiri, kuko niba bitewe n'uburyo twakoresheje bushobora kuba uburyo bw'imisemburo, bushobora kuba uburyo bwa naturel, bushobora no kuba n'uburyo buri bw'amabariyeri n'ubu bituma intanga zidahura. Rwose rero nta kuvuga ngo bitewe n'igihe bitangiriye n'igihe umaze ubikoresha hari icyo bishobora guhindura ku byerekeranye n'imyororokere. Byose bikorwa kugira ngo nyine umuntu yirinde gusama atabiteguye, ntabwo ari ukugira ngo bizahagarika gusama burundu. Byose rero byerekeye n'imibonano mpuzabitsina ubundi bigendana n'umuco w'ahantu, ariko nanone bikagendana n'icyerekeranye no kwigisha ko ubundi mu gihe cyose utaragira igihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina ku buryo buri nk'umuntu washatse, ubundi hagombye kuba kwigisha cyane ko kwifata nicyo buryo bwa mbere bw'ingenzi ku bantu batarashaka, nibwo buryo bwa mbere bwo kuboneza urubyaro, kwirinda gusama, mbese abstinence, kwifata. Igihe byananiranye nyine n'ubundi aho kugira ngo umwana cyangwa se undi abe yagira ibyago byo gusama mu gihe atabiteguye, nibwo hajyaho gukoresha ubwo buryo bundi busanzwe butari ubwo kwifata. Muri ubwo bwose rero nubwo wenda byose bishoboka, ariko n'ubundi gukora imibonano mpuzabitsina muri izo nzira biba bifite izindi risike nyinshi cyane. Ariyo mpamvu ibyiza ari uburyo bwo gukoresha kondomu ni udukingirizo, uretse no kuba byarinda urubyiruko gufata inda zidateganywa, ariko binarinda n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ni ukuvuga ngo ubwo buba buporoteje ku buryo bubiri, arinda ndetse n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ubundi buryo busigaye rero nabwo yaba ubw'imisemburo, yaba ibinini, aribyo bita amapirire, cyangwa se yaba inshinge, yaba udupira, cyangwa se n'ubundi buryo bwose bw'utuntu bomeka ku mubiri tw'udupaci, nabwo burakoreshwa. Ariko byose muri rusange ntabwo uvuga ngo hari icyo bigira ku hazaza ho kwibaruka k'umuntu gusama. Mu rubyiruko rero ikintu gikomeye cyane ni kwigisha cyane, gukangurira urubyiruko kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina uko biboneye. Byaba byayoberanye nyine akaribwo umuntu wakoresha ubwo buryo bwo kuringaniza urubyaro nyine busa. Abana bato batarageza igihe cyo gushaka, tuvuga ko nk'abaganga tutabaha serivisi zo kuboneza urubyaro, ahubwo bashobora no kwitabaza serivisi zo kwirinda inda mu rubyiruko. Rero mu kwirinda mu rubyiruko hakaba hakoreshwa imwe n'imwe mu miti ikoreshwa mu kuboneza urubyaro. Ikindi nakongera ni uko koko usanga cyane cyane abantu bakuru batabivugaho rumwe. Navuga ko abantu wenda barimo ibice bitatu. Igice cya mbere ni abantu bavuga bati abana baba batarakura, baba batarageza igihe cyo gushaka, uburyo rero bataba bemerewe no gukora imibonano mpuzabitsina. Ubwo rero bikaba bitanumvikana ukuntu umuntu yabaha imiti yo kubarinda inda, kuko ubundi bataba bemerewe no gukora imibonano mpuzabitsina ngo babe basama. Abo rero bagahagarira aho ngaho, kuko bakaba batemera abana bato ko bakoresha uburyo bwo kwirinda inda, abantu muri make batarashaka. Ariko hakaba n'indi gurupe ya kabiri y'abantu bavuga ati koko abantu bageze mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina, cyane cyane nk'aho ubona ko mu gihe abana batangiye gukora imibonano mpuzabitsina bakiri bato, hakaba abantu bamwe, ababyeyi cyangwa abantu bakuru bavuga ati abo bantu batangiye gukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo nabo badatwara inda, nabo babe babemerera ko bakoresha iriya miti yo kwirinda gusama, bakajya wenda bakaba babemera bakaba bayikoresha. Ikindi gice cya gatatu rero noneho ni icy'abantu navuga ko badafite aho bahagarariye, wenda bavuga bati bigendere ku mategeko. Ati bigendere ku mategeko, ese amategeko arabivugaho iki? Ati se impuguke mu by'ubuzima, abaganga bo babona gute? Ese iriya miti ntizagira ibibazo wenda ku rubyiruko, cyangwa se hari imiti urubyiruko rwakoresha ntirugire ibibazo? Indi wenda akaba wenda haba nk'imiti y'abantu bakuru wenda bashatse n'imiti y'abana, hakaba gurupe ivuga iti wenda impuguke cyangwa abahanga bashyireho wenda uko babyumva kugira ngo bagabanye uko n'ingaruka wenda abana bagira bakoresha iriya miti.
icyo navuga nasobanura rero nk'umuntu w'impuguke mu bw'imyororokere nuko ubundi ibintu byose burya bigomba kubahiriza amategeko n'amabwiriza. Ariyo mpamvu iyo turebye nk'icyo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima rivuga, ubundi risobanura ko abantu bafite uburenganzira kuri serivisi z'imyororokere, harimo n'izizo kwirinda gusama, haba ku rubyiruko ndetse no ku bantu bakuru bashatse. Noneho nk'iryo shami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ryo rikaba rinavuga rwose ko umuntu baranabisobanura kuvuga ati n'umuntu uri munsi y'imyaka 18 batangiye gukora imibonano mpuzabitsina nawe ashobora gukoresha ziriya serivisi zo kwirinda inda, akaba yahabwa imiti nk'uko abantu bakuru bashatse bayihabwa, ariko bakongeraho ko umuganga utanga izo serivisi agomba kubanzaho ko kureba niba serivisi agiye guha umwana ihwanye n'umubiri we, ihwanye n'amaraso ye, kugira ngo hatazagira ingaruka. Noneho bakanasoza bavuga ko ubundi ingaruka ziba ku rubyiruko rwakoresheje iriya miti ntaho zitandukanye n'ingaruka ziba ku bantu bakuru bashatse, abagabo n'abagore bakoresha iriya miti, ko byose ari kimwe. Ko leta y'u Rwanda yashyizeho itegeko ry'ubuzima bw'imyororokere y'abantu mu mwaka wa 2016, nawe yemerera abantu bose ko bashobora kubona amakuru na serivisi z'ubuzima bw'imyororokeremo n'izo zo kwirinda inda nta vangura iryo ari ryo ryose, ndetse n'ivangura ry'imyaka ritabayeho, nuvuga ko n'umuntu muto ashobora gukoresha ziriya serivisi. Ariko bakongeraho ko umwana kugira ngo abone ziriya serivisi, umwana w'umuntu uri munsi y'imyaka 18 ko nawe ashobora kubona ziriya serivisi uko abakuru bazibona, ariko akabanza guherekezwa n'umubyeyi kugira ngo umubyeyi koko yemere ko umwana abona ziriya serivisi kuko umuntu wo munsi y'imyaka 18 aba ataragira imyaka yo gufata icyemezo. Igitego naryo rikemera ko kuko nawe ziriya serivisi ashobora kuzibona. Nta mwihariko w'ubuzima cyangwa umwihariko w'ingaruka izi n'izi zishobora kuboneka ku muntu w'urubyiruko, ku mwana ngo nuko akoresheje umuti runaka bagira ingaruka wenda zitandukanye n'iz'abantu bakuru. Ingaruka abagore bagira bakoresheje imiti yo kuboneza urubyaro ni nk'izo kuko na wa mwana akoresheje imiti yo kwirinda nawe ashobora kugira, nta kinyuranyo kirimo. Nuvuga ko abantu bakuru bashobora gukoresha iriya miti niko n'abantu bashobora kuyikoresha, ariko ukongeraho koko ko ari byiza ko umuntu ushobora gukoresha uriya muti, yaba umwana w'umuntu mukuru atagomba kuyikoresha mu kajagari, ahubwo agomba kujya kwa muganga akabona n'umuganga wabyigiye wabihuguriwe ubyemerewe n'amategeko, kugira ngo noneho abanze anarebe koko ko wa muntu uje gukoresha uburyo ubu n'ubu bwo kwirinda inda wenda kubwo umuntu aje ashaka, ariko ko bujyanye n'umubiri we, butabujyanye n'umubiri we akamufasha guhitamo ubujyanye n'umubiri we, cyane cyane ko umuntu agiye gutangira umuti runaka wo kwirinda inda, hari ibizami agomba gukorerwa kugira ngo barebe koko umuti wajye n'amaraso ye, kandi ibyo bikozwe koko bituma na za ngaruka abantu bagomeza batinya ntazihaba. Aho nkaba navuga rero ko igihe serivisi zo kwirinda zikoreshejwe neza mu rubyiruko nta kibazo zitera, icy'ingenzi ni uko bazifatira kwa muganga kugira ngo ko bahe imiti, buri wese afata umuti uhwanye n'amaraso ye. Iyo abikoze gutyo nta ngaruka agira, kandi nawe rwose umuti umera neza nk'uko abantu bakuru basanzwe bayikoresha. Icyo navuga aho ngaho ni uko navuga ko abantu bagifite ibitekerezo byo kuvuga ngo wenda kwemerera umuntu ko yakorera serivisi runaka ngo byatuma ngo agire imyitwarire mibi. Njye navuga ko ni ababyeyi wenda cyangwa abadasobanukiwe, kuko buriya iyo tuvuga wenda ikintu cyo gukora imibonano mpuzabitsina mu rubyiruko, nubwo buriya turenganya urubyiruko ariko ni mu bantu bose, burya n'abakuru buriya harimo gukora imibonano mpuzabitsina mu kajagari kuri iki gihe, aho usanga si urubyiruko gusa n'abantu bakuru muri rusange kuri iki gihe usanga bishora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye, ndetse na ziranda tuvuga zo mu rubyiruko buriya ntizigarukira hariya kuko n'abantu ndetse bakuru n'abashatse mu ngo usanga hari igihe babyara inda batateganyije. Ariho navuga rero ko ntabwo ari ugutanga serivisi bizatuma abantu wenda bishora mu mibonano mpuzabitsina, kuko abantu muri rusange ko ikigaragara ni uko usanga bitabira gukora imibonano mpuzabitsina kurusha wenda uko byari biri imbere. Ariho nkavuga nti rero niba abantu boko batangiye gukora imibonano mpuzabitsina, reka banagirwa inama, kuko inama ya mbere ibe kubasaba kugira ngo wenda bifate, cyangwa igihe bakora imibonano mpuzabitsina bakoresha wenda n'ibikoresho wenda bidashobora kubatera ingaruka cyane, wenda nk'agakingirizo, kuko nta misemburo irimo, nta muti uba urimo. Ariko n'ushaka wenda gukoresha koko umuti runaka kuko akora imibonano mpuzabitsina wenda inshuro nyinshi, kuko nayo bayakoresha uwo muti kugira ngo ataza guhura n'ingorane zo kuba yabyara umwana, cyane
cyane cyane ko yatwaye inda atifuza hashobora kuzaho za ngaruka zikurikiraho guteza ibibazo mu muryango ugasenyuka ugasanga se umuntu agize wenda gutekereza ko yajya kuvanamo inda ikaba yamuhitana we n'umwana bagapfa cyangwa se ugasanga wenda n'uwo mwana uvutse ku mwana wundi ugasanga nawe agize ibibazo by'imibereho ndetse no kurerwa arezwe nabi hakaza bya bindi byose byo kugira indwara z'imirire mibi kutabona kutitabwaho wenda kubera ko wenda yanabyawe n'umwana w'umukobwa ntasi afite ibi byose ugasanga n'ibibazo no birenze na wa mwana wakoze imibonano mpuzabitsina ahubwo bigiye ku muryango muri rusange no ku gihugu cyose muri rusange. Gukora cyane nibyo bitanga icyizere cyo kugera ku bukire, umurimo unoze, umuturage uzi igikenewe. Radio Imanzi 105.1 FM. Yes, ni Radio Imanzi 105.1 ndetse no kuri social media zose ni Radio Imanzi kuri Twitter, Instagram, YouTube, Facebook. Hanyuma dushimira kuri internet wa3 Radio Imanzi wa3 akadomo Radio Imanzi akadomo.com. Ngayo ngo dushimira cyane abantu bose bemeye kutuvugisha kujyanye n'iyo topic yo kuboneza urubyaro mu bangavu cyangwa se mu bantu batari bashaka ngo babyari. Noneho abaturage turabashimiye, dushimiye Dr. Vicky ni inzobere mu bijyanye n'imiterere y'abagore ndetse n'indwara izifata abagore, hanyuma na Dr. Anisette nawe akaba inzobere mu bijyanye n'ibyo kuboneza urubyaro. Hanyuma ariko mbere yuko mugenda hano kuri Twitter Emile yavuze ngo yatanze igitekerezo kuri ruswa ngo yewe ngo ibya ruswa ibyayo biragoye, ni icyaha bigoye kuzagica kandi bikorwa n'abantu babiri kandi bose babiziranyeho, rero biragoye pe, naho ubwo bushakashatsi buzashyikirizwe ababishinzwe kugira ngo hagire icyakorwa. Ngo none se mama bingo ubu koko ngo wabuziranye ngo n'umuntu ngo nuko ngo bikagenda gute. Arongera none aravuga ngo ubwo rero ngo umuntu ngo wabuzanye n'umuntu ngo akaba afite ishuri ngo akakwima umwanya wo gushyiramo umwana wawe ngo ntabwo bishoboka. Ubwo rero ikimenyane ntabwo cyacika rwose, tuzaba muri ubwo buzima kugeza isi irangiye. Navuga ngo reka bayirye ngo pakishize ngaho nimugerageze ngo nukurya ruswa pakishize ntabwo bishoboka. Hanyuma rero kucyo kuboneza urubyaro abantu babyumvise ku bantu bataraje. Umudokiteri umwe muguki imwe yatubwiye rero ati ubundi kuba tarashaka uburyo bwiza no kwifata, ariko iyo byanze iyo byayoberanye nimukoresha ubwo buryo bundi nyine. Ariko ahoye mbere yuko bagera kuri ubwo buryo izi muguke zombi zagarutse ku kintu kimwe, zavuze ngo niba byanze kwifata ibyiza mwakoresha agakingirizo kubera ko karinda indwara zandurira mu myanya mu mibonano mpuzabitsina ndetse kakaba kanakumira kuba wasama. Reka ngure ubundi amareka rwose ubundi biriya bintu byose tuba twishakishiriza tugenda twishakishiriza inzira. Icyambere ubundi abakera kubera ko batabaga mu mashuri, umusore yigiraga imyaka ye 17 bakamushakira umugore akuba kuba iki gihugu kirimo abasaza bashatse bafite 17 abagize umugisha wo kuba bakiriho. Yumva ko icyo gihe ari kubasaho, ariko uyu munsi kubera amashuri abantu ntibashaka bakiri bato ngo bikunde. Asigaye duhemukira, ntabwo ari ukubahemukira no gushaka umibere, kuko kera iso yaragukatiraga, yari afite imirima myinshi akagukatira ugatura aho ngaho. Rero ubu ngubu abantu ahantu bigoranira ni ukuvuga ngo abantu kubera ubundi buzima turimo kurwana nabwo tunanirwa gufata kumesa kamwe ngo tubanze turwane n'ubwo buzima, hanyuma none tubara kugira icyo dufatisha tuvuge ngo imyaka ya 30 cyangwa 28 ndayigize cyangwa 30 ninga reka nshaka uwo mugore. Ahubwo tukabivanga ngo tukavanga ya mibereho turimo gushaka tukayivanga no kwitabira, nkuko umudokiteri umwe yabivuze ngo gukora imibonano mpuzabitsina bisigaye byitabirwa. Uri kubyumva tukigeza ndashaka kwigeza niho urugamba rugoranira. No kubanga abantu barimo kwitabira cyane cyane urubyiruko rurimo kwitabira gukora imibonano mpuzabitsina. Rimwe mu mpamvu ituma babyitabira reka urumva ya myaka 17 nibwo umwana w'ingimbi umubiri we uba ukangukiye kuba yakora imibonano mpuzabitsina. None reba kuva ku myaka 17 ukazagera kuri 37 niyo ufite urimo gukora imibonano mpuzabitsina oya warihanganye uwo mubiri waba warapfuye.
ego ubwo se none ntibahari se ahubwo bihangana turahari yes n'ikimenyimenyi si turi kuri radiyo yego rwose muri Imanzi mbese namwe muri Imanzi ugiye kumera nk'umuntu wamwejo bundi bari kubanza basuzuma ko abantu ari Imanzi bakabona kuza hano yarambwiye ngo se kuba uri kumwe n'Imanzi ebyiri ngo ubwo wowe urisugisha narasetse mu buzima buze n'icyo gusubiza urumva rero twebwe turacyariho ariko ikiriho ngewe ku rwanjye ruhande nubwo ubu buryo bwo kuboneza urubyaro bavuze mu bwa kamere bavugamo buriya bundi bwa kizungu cyangwa se bwo kuzitira inzira cyangwa bwo gutuma izo ntanga zidahura ariko ku bwanjye icyakabaye cyiza ubundi ni igikozwe mu buryo navuga ngo busanzwe umuntu akifata bigabukundira kuko ntibikurusha ubwenge noneho igihe runaka kuko ntiwambwira ngo uzatangira gutera umwana imisemburo ku myaka 16 15 azarinda ageze imyaka 35 ajya gushaka hanyuma ngo umbwire ngo ubwo muntu nta kibazo yagira kugira ngo ubinyumvishe byangora kuko impamvu mbivuga niba batubwira ko kubyara uri muto bifite ingaruka ku buzima nuko kubera ya misemburo yo kubyara na wa mwana wagiye muri iyo iterisi yawe ikiri ntoya kacyoroshye ko bikugiraho ingaruka noneho kugira ngo umubiri ugumye upakiramo ya misemburo cyangwa upakiramo bya bindi bibuza intanga yawe kuzakira ubimara n'imyaka 10-15 ntushobora kubinyemeza pe icyiza ni ukwifata ugategereza igihe kandi ariko sinzi impamvu ahubwo abantu babifashe ubusambanyi cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina abantu basigaye babifata nk'ahari ubusirimu ni bya bindi bavuga ngo ubwo si wacu baba baroga mbese ukabona ko kubera izi mvugo ziri hanze aha mu rubyiruko umuntu akumva ko abandi ngo bamuseka ngo ngenda muse ntarabikoze abandi banseka ndamutse ntabyitabira abandi banseka ibintu nk'ibyo ariko kuguseka ntabwo biza mu isahani yo kurya ahubwo ye gutinya gusekwa kuguseka ntibigusanga mu buriri ngo bikubuza gusinzira kugira itandukaniro mu bandi ntabwo ari icyaha kuri wowe cyane ko uzicugamije cyangwa no kuzimpamvu nabo ngabo ntabwo impamvu societe nyarwanda inafite ikibazo dufite ikibazo cy'abantu bakuru abo twakisa ababyeyi nabo muri iki kintu batacyumvikanaho bamwe barashyigikiye abandi bakavuga bati hoya rero kuva harimo abantu tutabyumvikana abitwa ko dukuze tutabyumvikana sinzi no kugira ngo kizabonerwe umuti ubundi ababyeyi wavuze yuko ngo utebe nk'ababyeyi ukuntu twitwara nibyo bihereza n'abantu ko bari bwitware ngo niba byabaye icyohe umwana we bizagenda bite kuko usanga n'ababyeyi ubwabo hari uko bitwara mu buryo butari bwiza ugasanga abana nyine bari kubigiraho n'uyesha agaciro n'umubyeyi n'umwana wawe umudokiteri umwe yavuze ngo ingaruka byagira ku mwangavu cyangwa kuri uwo muntu utari wabyara ngo ni nk'izo zigira ku bantu baboneza urwo rubyaro barabyaye ibaze niba nk'ubu aka kanya uduteze amatwi tekereza umuntu umwe ushobora kuba waragizweho ingaruka n'iyo miti yafashe yo kuboneza urubyaro uhita umwana noneho uhita utekereza ngo ibaze nshimye kuri yawe yabonezaga yarabyaye noneho uwo muntu aramutse aboneje izo ngaruka zikamubaho atarabyara kandi uwo muntu ntuzi uwo aka kanya ntabwo uzi ngo ese ngewe mboneje urubyaro ingaruka zizabyambaho zabizi ntabwo bizi ntabwo uzi icyo zishingira ntabwo bizi ubona zigera ku ibaze rero uramutse kuko wumvise ko aba badokiteri bongeye baranabishimangira baravuga ngo ntabwo ari byiza gukoresha iyi miti mu kavuyo ujye kwa muganga ngo bapime amaraso yawe erega n'aka gakingirizo bavuga igihe ushize nahoze nganira n'umwana w'umusore ngo ati se mama bi ko muhora mutubwira ngo agakingirizo ngiye ahubwo agakingirizo kagiye kuzatuma mpfa ati umunsi umwe hari igihe nzaba ndimo kurya akantu mwumve ngo intumbi igaramye hariya nise bimeze bite ati ndakubwiza ukuri iyo nkoresheje agakingirizo nshobora no kumara amasaha 2 ati ngaho mbwira icyo gihaha cyo kumara ayo masaha 2 ndi muri yahoshihoshi nuko gakora se buryo atari nta gakoresheje nta nubwo nshaka kugeza ku minota 10 ubwo nukuvuga ngo ubu buryo nk'uko banakomeje kubigaruka aba badokiteri ngaho ibaze niba warigize umwana w'umusore ko ugomba kurya akantu ka buri munsi mu gihe uri gukoresha agakingirizo bikagusaba amasaha 2 ya buri munsi wa mugani wo musore wambwiraga umunsi umwe ntazi bazajya kumva bakumva ngo intumbi igaramye hariya none ko abadokiteri babigarutseho bakavuga bati ibi bintu abantu urubyiruko rurimo ruritabira gukora imibonano mpuzabitsina ese rubyiruko mu by'ukuri tubwiza ko umva erega uyu munsi ushobora kureka kubikora
ariko ejo ukazashaka ukabikora wisanze udategetswe n'ako gakingirizo aho kugira ngo ujye kurinda umara ayo masaha abiri urimo kwahagera yeshosho uri kurira umusozi niba ari wa Muhanga niba ari uwe musozi ngo waburira sinzi bageze ko bava ngo wahurira ngo imisozi iyo misozi nta nubwo nyizi ariko bibaze aho kugira ngo uhurire uwo musozi amasaha abiri ya buri munsi wakwitonze kuzajya uhurira ukahurira iminota 10 leta ko yari rasherogeze reka tugende mu kanya mani aza mu makuru mashya Perezida Paul Kagame muri village Urugwiro Perezida Paul Kagame rero ayoboye inama y'abaminisitiri iga ku ngingo zinyuranye zirimo n'ingamba zo gukomeza guhangana na COVID-19 hanyuma rero mutegereze iyi myanzuro nimuryame mutasomye imyanzuro cya gipapuro cy'umuhondo Yes, I'm in love with your body. Yes. Umubiri we kandi rubanda mukunda nakoreka. Ndabona hari ubutumwe mihana afite ngo kuri Twitter. Twitter yacu rero Hitayezu Emile yatwandikiye kuri ya topic tuveho mu kanya yo kuba abana b'abangavu bafata uburyo kuneza urubyaro. Yavuze ati ariko nubundi ko kwifata byanze kwigishwa ko nta musaruro byatanze baretse bikaba public. Ikibazo cyaba gisigaye kikaba ari sida. Naho ubundi iby'iki gihe nzaba numva ariko misha reka nkubwire mwana w'ama nukuri kw'Imana buriya reka mabwire buriya hari ikintu umuntu akutangaho comment ukavuga uti wenda kumvise ntago ufite umwana uramutse ufite umwana uyu munsi ntago ibyo wakabaye bivuga cyangwa se wenda wasanga afite umwana ugasanga afite nk'umuhungu kuko aziko nibavuga ngo ujya kuboneza urubyaro batarabyara bazohereza y'abana b'abakobwa ariko nawasoje avuga ngo mu myaka 50 iri imbere afite impungenge ngo kuko umuryango uzaba uri mu manegeka niba n'amanege kuba ufite aho ushinze amano ndakubwiza ukuri babaza badafite naho gushinga amano kabishwe nzaba ntagihari kubita iyo nkangara vuba tugiye mu nkangara yanjye nyine hasigayemo ngo I'm in love with your body. Okay, ikibazo kiravuga ngo ese kurebera ku miterere y'inyuma aricyo bita physical appearance byaba bikenewe mu rushako aho umugore uzajya na nikundira ngewe hano abantu bacu ukuntu bahita bagusubiza uyu yavuze ngo yewe birakenewe kuko hari ubwo wibeshya ngo urashaka imbere ukazabura byose nk'ingatimennye beta urebe inyuma basi nibura nunakubita uzavuga ngo nigeze kunyurwa ndimo kurya neza nibishaka bizaba ijoro rimwe maze ndore ariko we ahubwo we banze nsubirire ibintu ejo bundi numvise urimo kuvuga umva nkubwire rero ukuntu ngewe mbibona birakenewe kubera iki niba hari umuntu ushobora kureba umwe nkamwita mwiza undi nkamwita mubi tuzi ko ikiremwa muntu aho kiva kikagera ubu umuntu aba mubi cyangwa afite ubwiza biterwa n'umureba niba ngureba ngewe nkabona aho nitwemerana ubwiza bw'umuntu biterwa n'amasambu hari umuntu mwiza niyo watondeka abantu bose akabibona bikora mwiza icyo ndacyemera ariko mwabi hariho n'abandi mugenda mugoragoza ngo mbese urabona ruriya rurenge rwe rutandamye gutya kuri iki kintu hari ikintu kuri iki kintu reka nsobanure neza hari ukureba umuntu sibyo yes turabizi ko hari umukobwa ushobora kureba ukavuga ati nawe waba uhumirije wabona ubwiza bwe sibyo ariko hari ukureba umuntu nanone ukavuga ngo yes ntabwo ari mwiza kuri rwa rwego rwa wa mukobwa urumva ariko ubwiza bwe ntabwo natinya kugendana nabwo ubwiza bwe naba proud ya rero hano tutari bwemeranye ama mbere yo kumva yuko ubwiza bwanjye ndutagutera isoni zo kugendana nanjye wowe ubwiza bwawe urireba ugasanga butantera isoni zo kugendana nawe icyo kiza nyine biza mu mpande zombi kuko umukobwa agomba gushima n'umusore agashima none rero kubera ko nta nkumi yiga ni mwituriza iby'ubwiza mu bivuga kuko ikibazo ahantu kiri ikibazo ahantu kiri buri musore wese arashaka umukobwa azajyana nawe mu nama nyamara ubwiza bwe ntabwo rwose bwemerera umuntu ko bajyana mu nama ubwiza bwe n'abagore bose umuntu n'itujya n'amafaranga nitujya kubwiza butangwa n'amafaranga nta muntu utaba mwiza yaba umugabo yaba umugore ibibuno twarabiguze ibibuno byaraje n'amabere arahari uretse n'icyo ngicyo amafaranga hari ikibuno cyanjye nzakigura nitereke mu ikanzu n'ingutiya yanjye nitujya mu muhanda ugenda bavuga ati dore umugore w'amana afite amabuno ntabwo umugore mwiza wese ari ikibuno kuko hari umuhungu ukunda maneke urumva waziyicisha inzara ibiro biveho urumva ni ukuvuga ngo reka tunabwizanye ukuri hari n'ubwiza umuntu aba afite adafite bwa bwiza bupika
aramuze mu gitondo abyutse sibyo ariko kubera ukuntu yitaho azi kwambara bijyanye nawe wamureba ukabona ari attractive urumva ibyo byo kuvuga ngo kwambara byose bihinduka ubwiza mama B kubera iki dore ikintu kiba gihari iyo ubu bwiza utabufite bukunyuze niba hari ikintu cyitwa ubwiza ikibazo njya hano ndi kumva kwibaza wowe ubwiza ushaka mu ubwanjye ni njye ubureba nta wundi muntu ariko wibwira se ko none uva hano utazigera uhuza n'abantu na rimwe uko ushaka umuntu mwiza uzagendana nawe banza utekereze ku bwiza wowe ufite of course wibaze ko eske ngewe ubwiza mfite abantu bakumva bari proud yo gusohokana nanjye yo kunjyana ahantu ari hose okay nanjye nicyo nabashije kukubwira kuko umukobwa nawe afite amahitamo yo afite aye mahitamo agomba gukoresha jewe nkufite icyo shaka ndagishaka bitewe nuko ndi kwiyumva nuko mbona kinkwiriye ikibazo rero ikibazo ngiye kintu mfa n'abagabo n'abasore nuko mushaka abagore beza mutari beza nicyo kibazo ngiye mfite uwo mugore nabona ko ntari mwiza uwo mugore nabona ko ntari mwiza ntazanyemere it's okay ubwo nzahuza n'umeze ute numbona ko ari mwiza kuri njye nawe akabona n'icyuma nukomeza kujya guhiga beza rero ni hasi ngira ngo siyo mpamvu tuvuga ngo abagore barabuze nibavuga ngo nase ntabwo bashaka ubwiza ra nabo bashaka ubwiza abagabo ujya ngo duheze ku mashinga atari uko tutari beza oya kuko ngewe njya mbona abantu benshi iyo urebye nko ku masosho media y'abantu ukabona ukuntu umuntu yahoze amasa wekera yo ariko agafaranga kamara kuboneka ugahita ubona ko nta umuntu wese abonye amafaranga yaba mwiza niyo myenda uvuga ngo bijyanye nawe hari ukuntu abantu wenda tuvuge twebwe nko ku gitsina gore bajya bavuga ngo duteye nabi ngo nk'amacupa acuritse ngo reka ngo dufite ibibere binini reka ngo nta tubere dufite n'iki byose iyo bakunenga ngo nta mabere ufite uragenda ukagura bya bindi biyabyimbisha ukajya ukubitamo mu gakanzu kawe ukaberwa iyo bakuvuga ngo nta kibuno ufite uragenda ukakigura ukagishyiraho wakubita mu gapantaro kawe amata y'akazi niba bavuze ko ndi munini isuku kugabanya ibyo kurya se majyana n'ikiyiko kimwe ku munsi ubundi mu mezi angahe nkabaragize ibiro 30 byo ushaka bizajya bihuhwa n'umuyaga ibyo si bigoye ariko iyo ari ukuvuga ngo n'ubwiza bundi budashyigikiwe n'amafaranga kuko nujya umwana uyu munsi aragenda akakubitiraho makeup wamureba ukavuga uti uyu ni Bikira Mariya ubagore tujya twemera ubwiza bwabo Bikira Mariya ari murirengagiza nkuko twabivuze urumva akoma B ibazo ceho ukumva nk'abantu wasigaye inyuma atari ko mbega umugore mubi we uri inyuma uri umugabo Yesu urumva nukuvuga ikintu kiba gihari hari abagabo nk'uyu munsi basohoka ahantu hahuriye amafamiye akagira ipfunwe ryo kujyana ubundi hari akantu mukwiye kumenya nubwo duhitamo biretse nubwo duhitamo ntabwo mu by'ukuri abantu bihageje ku mahitamo yabo uzi ko uhitamo umuntu baba ni mu bana bamufeka ugahita umwanga oya njyewe ahubwo ikibazo mfite ni iki dore ikibazo ahubwo mfite ni iki buriya njyewe nkurikije abasore n'abagabo tugenda tuganira mwifuza ubwiza bw'abagore burenze ubwiza mufite icyo narakibonye icyo abagabo hafi 90% bahiga ubwiza bw'abagore mu by'ukuri ubwiza bafite nabo butari ku rwego rukwiranye n'urw'uwo mugore naho nitujya ku mafaranga oya nitujya ku mafaranga yo gucya tukajya ku bw'umugabo bwo kuba umugabo hari umugabo ushepinze neza ariko babaho neza kabisa bazababona nibatora Mr bazababona barahari ntabwo ari buri wese hari umugabo uvuga uti twumvikane kubera ubu bwoya kuri aya maguru ntabwo muri weekend najya nkwemerera kwambara ikabutura please tugomba gutembera kandi tukagenda n'amaguru imodoka tukayiparika bakabona ubu bwoya bwose twembi twambaye amakabutura urumva mama B ubwo bwoya ushobora kubukunza hari undi utabukunza kuko ubwiza ntabwo ari ikintu kiri rusange ni handi twavuze ngo umuntu mwiza uwo ari we wese umushyize hariya uwo ari we wese umwe ashobora kutamushima cyane ariko ukabona atavuze ngo ni mubi muri abyanze erega umubi abantu bakugurizaho n'umwiza abantu ariko ahangaha ni ukuvuga ngo ntago tunenga iby'Imana yaremye ahubwo twebwe twitegereza iby'Imana yaremye tugasanga imbaraga z'Imana zirakomeye mu by'Imana rero yaremye harimo udusimba yaremye twikunja harimo abantu nyine bifitiye cya kibuno bavuga ngo kimeze nkaga ngo n'icabakibabandi bakora wa murimo ngo giteyemo imbere hariya uri kubyumva uzakibona ku bagore ukibone no ku bagabo uzabona umugore ushinguye neza kabisa uhagaze bien ubona ko iburi igice cyose cy'umubiri kigendanye n'ukuntu ameze
uwo nguwo nta comment uwo ari we wese yashyiraho uzabona n'umugabo rero umeze neza uhagaze neza ku buryo ibice bye umutwe ijosi igituza amaboko mu nda ku matako hasi ku maguru ku birenge ubona hose bimeze neza urumva ariko nujya kuri ubwo bwiza ubwo icyo gihe ubwo ntabwo wanabona ni bake babubona nuko rero niyo mpamvu kuko abo bantu ni bake ariko banza wumva ubwiza rero ni kuvuga nkubwira ngo ni ukuvuga ngo nujya kuvuga ngo ubwiza bw'inyuma ubwo ni ubwiza bugaragarira nyine twese kuko ntuzambwira ko ubwiza bw'inyuma ari bwa bundi bwawe wihariye reka nkwereke ukuntu ari bwo bwawe sibyo reka nkubwize ukuri igihe buzaba butari ubwawe urumva igihe buzaba butari ubwawe nuvuga muri wowe uzaba wifitemo vide yuko ugiye kubana n'umuntu udakunze ukoze niba ubu bwawe rero ni bya bindi yamaze kuvuga wowe buzaba bwakunyuze numuzana tugiye mu nama tugakose bundama nta nisoni kweri kweri noneho nk'uko barimo kubivuga utangire gucika intege kandi wowe wari watwiyemeye ngo bwari bwo bwawe icyo ndi gushaka kuvuga aho hantu ni iki rero sasa sibyo n'ubundi ntujya gushaka ubwiza burwanirwa na bose bwa bundi utereka ari ukabona abakobwa dufite bangahe mu isi barabaze icyo ni gushaka buretse banza nsoza kuri icyo cy'ubwiza bwawe nta physical appearance ahubwo tuzashaka inoti ubwiza buzaza oya ubwiza bw'inoti ntabwo ni ubwiza ntabwo ubwiza reka nkubwize ukuri ushobora no kugira uruhare mu bwiza bw'umukobwa sibyo cyangwa bw'umuhungu ukabushima mbere waramusanze ubwo bwiza budashamaje ariko waba uri umuntu ureba kure ukavuga ati uyu mukobwa mwambitse sibyo nkamufasha kwiyitaho cyangwa uyu musore niyo mpamvu nkomeza kugutsinda nanjye n'ubwo bwiza rero ndi kuvuga si ubwiza ntabwo ari inyuma ni inyuma ariko tuzaharanira gushaka amafaranga ubwiza bw'umwimerere hari abantu bafite amafaranga batazi gucya wamureba ukabona aratambamye nta kintu mwavugana kandi ayafite gusirimuka ariko twese baradusirimura umunsi ku munsi da uyu munsi umuntu arambwira ati burya rero mukecuru ati buriya ugiye ugira gutya agashakoshi kameze gutya ati wa ntukuri waba ariko siko bose basirimuka bavuga nti burya se mwana wa none se mukecuru ati buriya agatenge ati ugakenyera utya ati ugenda none se mukecuru reka nkubaze abajyana bahora none se mukecuru ibyo by'ubusirimu tugenda tubwiga umunsi ku munsi reka nkubaze uyu munsi nta muntu wakubwira ngo nagezeyo ku busirimu ngo ngende ku rwego rushimishije icyo ndi gushaka kukubwira buri munsi icyo ndi gushaka kukubwira ni iki sibyo ntabwo ariko bose basirimuka sibyo kandi hari umuntu ureba wa wundi utambamye shaka abona rwose nta kintu bimutwaye bitewe n'iki usirimu ni mu mutwe ariko ibyo byose turi kuvuga ni ibigaragarira amaso y'umuntu akabishimisha amaso ye ntabwo yarebye imbere niyo mpamvu nanjye ndi kuvuga ngo kureba inyuma imbere no kuhabona rimwe na rimwe tugira umugisha Imana ikaduha abantu bashobotse kandi ikaduha abantu bashobotse imbere urabizi ko hagoranye kuhabona aho wari uza kugaruhera usanga ubwo bwiza bw'inyuma uvuga kuko ubwiza bw'umwimerere bw'inyuma ubw'umwimerere ufitwe na bake niko watubwiye si watubwiye ntabwo twese abashaka kujya guhitamo abo tuzashakana tuzabona abantu beza kuko ubwiza bw'umwimerere bufitwe na bake icyo twamaze kucyemeranya hanyuma rero muri babandi twese dusigaye uko twimereye muri cya cyiciro cyose nyine cy'abarenga agafaranga ngo batungane bamwe twese turi inyuma hakurya y'ibintu bisheke uri kubyumva icyo twemeranya nuko njye nawe tuzabonana tugakundana tukabyemeranya tukabyakira ubundi kashi zaboneka tugace tuzambara tujyanishe tuzarya igisirimu nyine urabona ubundi mu gisirimu sibyo umuntu wasirimutse nyine ari n'ukuntu arya akantu yafata nk'agafiriti barenza bashyirera ivu bereke mabi iyo ari gusobanura nafata nk'agafiriti ukuntu hari n'ukuntu umusirimu avuga ubu umusirimu asirimutse ntabwo uzongera kuvuga gutya ibi ni iby'abaturage bakiri bacu nyagatare yego komana nyagatare umusirimu asirimutse rimwe abona bidasobanutse none se n'ibi biraribwa ubundi iyo wasirimutse urumva rero iyo wasirimutse uzajya kuvugira mu mazuru ofete urabona mabi icyo navugaga ubu busirimu bwose Imana iduha amafaranga tube beza urumva ubu busirimu cyangwa ubu bwiza bw'inyuma tuvuga bugendana na buri muntu kuko nshobora kuba tuvuge narashoboye gusirimuka mbere y'umukobwa runaka sibyo ni ukuvuga ngo nkimureba hari igihe mpita mbona bwa busirimu bwe cyangwa bwa bwiza afite bw'inyuma
ubwo twavuze ko muri cya cyiciro ataragira bumwe nkunze sibyo ariko wemera ko kashi niziboneka buraza buriya rega ntabwo ari kashi rega gusa ntabwo ari kashi gusa mama bi reka mubwize ukuri nabonye umugore yitwa ahinduka ukagira ngo ba urabona kwiyuburura kw'inzoka gikuraho cya gishishwa ntabwo rega iteka n'amafaranga ntabwo iteka n'amafaranga amafaranga adahari ntibishoboka ariko sha wambabariye bitazaba wowe uri kuvuga rega kuvuga yandi yagura cya cyeta ikindi ni iki ndetse yatwo kugura niba nkanjye nifite amabere manini urumva hanyuma hano hasi ugasanga kameze gutyo ukuntu ya makanzu meza nambara ukabona nyine afashe mu gituza cyanjye ariko no hasi akampishira kubyumva ntabwo nzapfa kuyabona gutyo gusa nkeneye agafa kandi noneho kugira ngo bibe byiza nkeneye guhinduranya uyu munsi niba nambaye ak'umuhondo ejo nkambara ak'umutuku ejo wenda ak'ubururu ejo wenda ak'umweru akandi n'umukara uri kubyumva kugira ngo aho nyuze ndi kumwe na mani bavuga bati wayibonye ya couple ariko ubundi wayitegereje mbesama ariko rero ubu tugiye kugenda dusigiye studio mugenzi wacu Odile mu makuru y'ikinyarwanda umukobwa mwiza cyane di hanyuma umuntu bita Baske umwana w'iwacu Firesha arambwira tumva baba bi mu mwanya none umva imishito inone irimo iratogota turaje rero tubabwira ikipe y'abakinnyi 23 FIFA yashyize ahagaragara muri uyu mwaka wa 2021 bakomeye kurusha abandi kwisi ati ikindi kandi sayine top dufite n'umukino wa Manchester City ngo niba ari na Reds muri Premier League muri shampiyona y'Ubwongereza ubwo rero mwabyumvishe ku mishito barabateganyirije nyuma yaho kandi n'umukobwa mwiza wacu di Ariette arabagezaho amakuru mu gifaransa nawe reka tubashimire rero murabeho muramuke Isura y'umunsi dusohoka n'ubundi byari bigezeho biryoshye reka tugende n'ubundi ubwo no ku munsi w'ejo turahari hari ikibazo ra sizishobora kubasanga